Maze igihe nkoresha label yitwa FBI. Ni akarabero rwose nakundaga cyane, gatinda ku munwa. Nisigaga mu gitondo nkageza nimugoroba nta kindi kintu nongeyeho. Ariko ibintu yankoreye ni amarorerwa. Mu minsi ishize rwose, hashize nk'ukwezi, nibwo natangiye kubibona, nkabona iminwa yanjye, Hano ubu ngubu ntabwo bigaragara. Iminwa yanjye yatangiye kuzana uduheri hano ku munwa wo hejuru, no kugenda mbona igenda ibabuka, hazamo utuntu tw'utudomo tw'ibara ryenda gusa nyine n'inzobe. Urabona mfite iminwa y'umukara, ariko yari yazanyemo ibibaragurikiye, utuntu tw'utubara n'utu duheri, n'ubu ndacyadufite. Iyi label rero ubu narayihagaritse. Hari n'abandi bantu nabonye babivuga, narabisomye ahantu. Ikigo gishinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge gikwiye kugira icyo gikora, kikaturebera ibintu biri muri iyi label. Ibi nawe byaba byarakubayeho si?